igikombe cy'amahoro cyatangiye twatangiye dufite amakipe makumyabiri yagombaga guhura tukabonamo amakipe icumi zimaze gutsindana nyuma ya United ekipe ya Rayon Sports Football Club Mukura Victory Sport Loisir Intare Football Academy Espoir FC Bugesera Football Club APR Football Club Kiyovu Sports Club Marine Football Club ndetse na Gicumbi Football Club ayo niyo makipe icumi yakomeje atsinze imikino yayo mu gihe dufite andi makipe atandatu yakomeje ariko banje kujya muri icyo twita meilleur perdant turebye uko izi icumi zatsinzwe noneho esheshatu zatsinzwe niyo dufite harimo ekipe ya AS Kigali nyuma yo gutsindwa na ekipe ya Rayon Sports penaltenye kuri ebyiri ikipe ya Police yatsinzwe ku gitego cyo hanze yatsinzwe na Gicumbi mu gihe ekipe ya Etoile de l'Est nayo yakomeje kuko yinjijwe igitego kimwe mu mikino yombi ekipe ya Hope FC nayo yakomeje ifite diferense icyo twakwita minus one igitego kimwe yinjijwe hari kandi Rwamagana FC nayo yakomeje kubera diferense y'igitego kimwe nayo yinjijwe mu gihe ikipe ya gatandatu ari Etincelles FC nayo yakomeje kuri diferense y'ibitego bibiri kuko mu mikino yombi yahuje na Marine Marina yatsinze bibiri ku busa mu kintu ubanza kino kwishyura mu ikipe yombi akaba yanganyije igitego kimwe kuri kimwe muri ikipe iza gutomborwa iya mbere izajya iri mu rugo ekipe itomborwa iya kabiri ubwo izajya iri aho izakina umukino ukurikira ekipe match enye za mbere tuza kubona ni izo match zizaba ku itariki ya cumi na kabiri ubwo ni umukino ubanza mu gihe izindi match enye zizaba gukurikiraho zizaba ku munsi w'itariki ya cumi na gatatu sinzi ni Kamanzi wabaye rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi Mukura Victory Sport Loisir izaba iri mu rugo ku itariki ya cumi na kabiri karimu Kiyovu Sport Kiyovu Sport ikipe ya Mukura Victory Sport Etoile de l'Est. Etoile de l'Est, ils avaient une logo où ils étaient tchatchoum. Police FC. Police FC, ils avaient une sura équipée à Etoile de l'Est. Gicumbi FC iza biri mu rugo kuri match ya gatatu Espoir FC Etoile ikipe ya Gicumbi Football Club izakina twihangane kugira ngo ibi tubikore byihuse reka turebe iraba ari match ya kane igomba kuba ku itariki ya cumi na kabiri Intare FC iza biri mu rugo ku itariki ya cumi na kabiri Bugesera FC izasura ikipe y'Intare ku itariki ya cumi na kabiri tutarakomeza APRFC iza biri mu rugo ku itariki ya cumi na gatatu APR izahura n'andi karibu Match
Marine FC. Marine FC. Izabiri mu rugo ku itariki ya 14 izahura na Dekalim. Mumaze gutombora ikipe ya Kiyovu Sport rekavuga ngo ni inshuti yo mu bwana tombora yakirite tombora ni tombora no kuvuga ngo iri mu gikombe marushanwa ikipe yose biteguye kwitombora kandi ugomba kwishimira kutomboye kugira ngo witegure buriya ntumbuye neza kuko ni ikipe inshuti yacu ni ikipe ikomeye twatangiranye kuva kera n'umupira mwiza rero ni rushanwa nyine ko nubundi utanayitombe mwazahura imbere muri kimwe cy'akabiri cyaze muri finale ni ukuvuga ngo tomba ni tombora yigiye mu gikombe wabiteguye gutombora uwo wese kandi ugakina kandi ugatsinda Really go!